Manya ko cyabanje kunanirana hangaha n'ukuri turibaza kuki babireba kuriya kuki bavuga biriya international community ntabwo yishyurwa ngo yemere ukuri kwacu tugomba kuvuga ukuri kwacu kugeza igihe international community izakumvira naho ubundi tuzavuga bari hehe icyo batareba ni iki kongo buriya ntibareba kwishotorana tuzabivuga ntiri kauze come home hagira ikiba rwose nyakubahwa speaker mu nama tumaze iminsi tujyamo cyane cyane muri ya nama duhuriramo n'abagenzi bacu bo muri aka karere mu nama ICGR iteka abagenzi bacu b'abadepite bo muri Congo bagaragaza iteka ko u Rwanda ari rwo rwagiye rutera Congo ariko ibisobanuro nyakubahwa ministre yatugejejeho byumvikana amasezerano yagiye ashyirwaho umukono mu nama z'abahuza amasezerano anyuranye byose usanga rwose nta ubyitayeho nta n'ubivuga muri izo nama duhuriramo na bagenzi bacu tugerageza gusobanura gutanga ibisobanuro dushingira kuri aya masezerano aba yarasinywe n'abahuza kuri iki kibazo ariko ntago bashaka kucyumva ndagira ngo icyambere nshime igihugu cyacu uburyo cyakomeje kwitwara muri ibikorwa by'ubushotoranyi bwakomeje gukorwa igihugu cy'abaturanyi ngira ngo kandi nanone nshime ingabo z'igihugu cyacu zarashije ubundi iriya ndege zigira ngo zerekane ko u Rwanda atari insina ngufi igomba gucibwaho urukoma kuko byari maze kuba kabiri kandi kabiri mu rugo rw'umugabo ubundi ntabwo bikwiye nubwo jyewe kanshimishije ariko si cyane ko nifuzaga n'ibirenzeho kikagwaho ngaho iwacu tukababwira ngo twakimenaguye rwose